Tugiye kwigira hamwe uko wamenya izina ry'indirimbo mu gihe utari uyizi. Ndabereka uburyo bubiri, wihitiremo ubwo uzajya ukoresha. Muhaye ikaze. Niba uri mushya, banza ukande subscribe, like ndetse na comment. Nibagirwe gufungura n'akazogera, kandi nujya wishimira izi video tukugezaho, ugize ubitubwire muri comment, cyangwa ibyo twakwigisha niba koko wabikoze bigakunda, ugiza ugaruke ubishyire muri comment udushimire, cyangwa ati birakora koko, uzaba uduteye inkunga. Kandi niba koko uzajya wumva ko video twakugejejeho zifitiye abandi akamaro, please sharinga ino video ku mbuga nkoranyambaga zawe, zibashe kugera no ku bandi, nabo babashe kunguka ubumenyi. Muhaye ikaze, reka dutangirane. Mwese ko mugiye kubona ari Idi Amin Esther Vista. Ndabakunda cyane. Amavideo y'abantu benshi bagiye batandukanye, nk'uko nkunda kubyina mu bisanzwe, nuko naje guhura n'indirimbo cyangwa indirimbo bari kubyina, ndavuga ati wase nyoberwa izina ryayo. Ariko se ni gute wamenya izina ry'indirimbo kandi utari uyizi? Guys, none muhaye ikaze mu kiganiro Menya Nawe, aho tugenda twigira hamwe ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ikoranabuhanga, tekinoloji ndetse n'umuziki. Muri ino video y'uyu munsi tugiye kureba hamwe ukuntu wamenya izina ry'indirimbo mu gihe utari uyizi. Muhaye ikaze. Niba uri mushya, banza ukande subscribe, like ndetse na comment. Ntibagirwe gufungura n'akazogera kugira ngo ujye ubana natwe cyangwa ubona video zacu mu ba mbere. Niba ufite ikibazo, jya muri comment twandikire, ubundi dutangire mbigishe aka kantu niba utari ukazi. Rero ikintu cya mbere, ngiye kubereka uburyo bubiri bugiye butandukanye. Ushobora kugenda kuri TikTok cyangwa ahandi hantu hose, ukumva nk'agashoti kaka bari kukabyina, cyangwa hari agashoti uri kumvamo, ukibaza iyo ndirimbo ukayoberwa. Rero ikintu uzakora ni iki ngiki: banza ukande subscribe, like ndetse na comment, ubundi dukomeze. Tuzagenda muri telefone yawe, nurangiza uyifungure cyangwa ujye mu application usearchinge, muze urebe application yanditseho gutya ngiye kukwereka. Zaza none uyu munsi ntabwo turakoresha Chrome, guys. Ngiye kwereka application tugiye gukoresha. Turakoresha, okay, kamereke gato, iyi ngiyi yitwa Google. Niyo application, ndabizi ko uyifite muri telefone yawe, yitwa Google, banditseho Google. Nurangiza uzaza uyifungure, usaba kanda subscribe, like ndetse na comment kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi. Ubwire ko uno munsi ntabwo ari Chrome tugiye gukoresha, ko tugiye gukoresha Google, kuko uba uyifite muri telefone yawe. Rero numara kuhafungura, nta kindi uzakora, uzaza ukande kuri kano kantu ubona hano hejuru, aka ngaka ubona hano k'akamikoro. Numara kugakuraho, ndabereka uburyo bubiri butandukanye ushobora kumenyamo izina ry'iyo ndirimbo, ukabasha kuba wanayidownloadinga. Aribwo bwa mbere, niba ari ubwa mbere, bazakubwira ukande allow, uzahita ukanda kuri allow. Numara gukanda kuri allow, bazahita nawe uza hano hameze gutyo. Noneho uzaza hano kwanditse search sound. Icyo uzakura, uburyo bwa mbere, tugiye kuririmba. Ushobora kuba ari amagambo make uzimo, ayo magambo niyo tugiye gukoresha kugira ngo tubanze tumenye iyo ndirimbo nyirayo. Tugiye kuririmba indirimbo aha bwa mbere ngiye kuririmba indirimbo maze ndebe ko iyima. Ngiye kuririmba indirimbo igaragara make dance, cyangwa indirimbo yose uzi ko turimo indirimbo y'Ikinyarwanda, icara ku misozi y'ibabura. Maze uzaza ukande hano gutya, maze uririmbe. You gotta get love, you gotta get go make more, 'cause I'll never see you to you. You. Too. Urabona ko bazahita bayima iyo ndirimbo nari ndi kuririmba hano, ni iya Tatiana. Gutya uzayibona hano hejuru, gutya urayibona hano, bazahita bayima neza, nurangiza ubashe kuba wahita umenya izina rya ndirimbo washakaga. Badukoreshe ubundi buryo bwa kabiri, turirimba indirimbo Kuvuga ngo ntabwo wenda wabasha kumva y'Ikinyarwanda. Indirimbo nari kuririmba gusa, iyi ndirimbo nari ngiye kuririmba uraje uyibone kuri ekaya, kuko na bitewe na écouteurs ndi gukoresha, ariko indirimbo ndi kuririmba uraje nawe ubashe Urabona ko kuyimenya iyo ari. Bazahita bakubwira izina ryayo ko ari Tombe. Hano urabibona ko bahise bayitubwira. Ni ukuvuga ngo uburyo bwa kabiri, uzafata ya ndirimbo ka gace ufite, nurangiza uza hano ukanda handitse search sound, nurangiza uyiplayinge, yo niyumva izahita iguha izina ryayo, maze ubashe kuba wayidownloadinga. Ndagushimiye twabonye muri ino video. Niba ntacyo bigutwaye, kanda subscribe, like ndetse na comment, twigende tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ndagushimiye twabonye muri ino video. Yari Idi Amin, ikaba ari Media TV. Ntukibagirwe ukanda subscribe. Bye.